ntongere mbifurize kugira ibihe byiza cyane mwe bimwe se mudukurikira nubwo bisa nkaho ari amakuru ababaje ariko turayazanye kugira ngo nayo muyamenye yinca mugongo uyu rupfu rw'umwe mu bayobozi bakomeye mu gihugu akaba yari na minisitiri cyangwa se yarigeze kuba minisitiri ni inkuru kababaro ariko twifuriza umuryango mugari w'abanyarwanda ndetse n'umuryango we by'umwihariko komeza kwihangana ubwo kubura umuntu ukomeye kandi w'ingenzi mu muryango wakwibaza ninde cyangwa se yari mu ntoki nibyo tugiye kuganira muri aka kanya turebere hamwe amwe mu mateka ya muranze ndetse n'ibyururupfu rwe abenshi mwagiye mubumenya mu mirimo itandukanye turibuze kugenda tugarukaho ariko amazina ye yitwa profero lankusi akaba yarigeze kuba minisitiri Imana y'umuhiro uko ridashira kandi dukomeze kwifuriza umuryango we komeza kwihangana reka turebere hamwe iby’uru rupfu ndetse tuze no kurebera hamwe ibyaranze nyakwigendera mu buzima bwe yaba imirimo yakoze muri leta ndetse n'ibindi byinshi by'ingenzi ukeneye kumumenyaho professor Laurent wigeze kuba minisitiri w'itangazamakuru ndetse akaba n'umusenateri mu nteko ishinga amategeko y'u rwanda yitabye imana afite imyaka mirongo irindwi azize uburwayi inkuru y'urupfu rwa professor nkusi yemejwe n'umugore we wabwiye itangazamakuru ko byabaye saa munani z'ijoro kandi ngo yari arwaye niba utarakanda sabusurayibe banzuye kandi kugira ngo amakuru yose turajya tukugezaho ujye ubasha kuyabona porofeseri rura wavutse tariki ya makumyabiri werurwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu yabaye mu buyobozi bukuru bwa leta mu myanya itandukanye kuko hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na gatandatu n'umwaka w'ibihumbi bibiri yari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u rwanda yigisha ubuvanganzo n'indimi hagati y'umwaka wa bibiri n'umwaka wa bibiri na gatatu yari muri guverinoma nka minisitiri w'ubutaka n'ibidukikije aho yavuye agirwa minisitiri w'itangazamakuru mu biro bya minisitiri w'intebe kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'umunani ikindi wamenya kuri nyakwigendera nuko guhera mu mwaka w'ibihumbi bibiri n'icyenda kugera mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe yabaye umuyobozi ushinzwe amasomo mu ishuri rikuru ryigisha ubuhinzi uburezi n'ikoranabuhanga rya kibungo inateka aha niho yavuye yinjira mu nteko ishinga amategeko atorewe guhagararira amashuri makuru na za kaminuza muri sena umwanya yavuyemo manda yirangiye umwaka ushize yari umwe kandi mu bagize inama y'ubutegetsi y'ishuri rya riyevera hayisikuru amashuri abanza yayigiye mu karere ka huye ayisumbuye ayigira mu karere ka nyanza akomereza kaminuza muri kaminuza nkuru y'u rwanda aho yize ubuvanganzo nyakwigendera kandi ni umwe mu bantu bakundaga gutanga inyigisho ku mateka y'u rwanda ndetse agakangurira n'abantu kugira umuco wo kwandika no gusoma yari afite impamyabumenyi y'ikirenga mu buvanganzo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu yari amaze gutira ibitabo mirongo icyenda na bibiri mu isomero rikuru ry'igihugu byanatumye icyo gihe ahembwa nk'umwe mu watiye ibitabo byinshi mu myaka itatu ryari rimaze nyakwigendera ng’ibyo bimwe mu byamuranze mu buzima bwe dukomeza kumwifuriza kugira iruhuko ridashira twifuriza n'umuryango we gukomeza kwihangana ariko muri rusange wa porofeseri roramuzi wigeze kuba minisitiri aho nyine porofeseri roramuzi wanigeze kuba minisitiri w'itangazamakuru ndetse n'umusenateri mu nteko ishinga amategeko y'u rwanda yitabye imana afite imyaka mirongo irindwi asize uburwayi poroferi rura twakwibutsa ko yavutse ku itariki makumyabiri werurwego umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu twakubwiye ko kandi yabaye umuyobozi mukuru cyangwa se yabaye mu buyobozi bukuru bwa leta mu myanya itandukanye kuko hagati y'umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo irindwi na gatandatu n'umwaka w'ibihumbi bibiri yari umwarimu muri kaminuza nkuru y'u rwanda yigisha buvanganzo n'indimi naho hagati y'umwaka wa bibiri na bibiri na gatatu yari muri guverinoma nka minisitiri w'ubutaka ntibidukikije aho yavuye agirwa minisitiri w'itangazamakuru mu biro bya minisitiri w'intebe kugeza muri bibiri n'umunani guhera muri bibiri n'icyenda kugera muri bibiri na cumi na rimwe twakubwiye ko yabaye umuyobozi ushinzwe amasomo mu ishuri rikuru ryigisha ubuhinzi uburezi n'ikoranabuhanga rya kibungo inateka aho yavuye yinjira mu nteko ishinga amategeko atorewe guhagararira amashuri makuru na za kaminuza muri sena umwanya yavuyemo manda yirangiye umwaka ushize twakwibutsa ko kandi yari umwe kandi mu bagize inama y'ubutegetsi y'ishuri rya rya riviyera hayisikuru amashuri abanza twakubwiye ko yayigiye mu karere ka huye ayisumbuye ayigira mu karere ka nyanza akomereza muri kaminuza nkuru y'u rwanda aho yize ubuvanganzo ni umwe mu bantu bakundaga gutanga inyigisho ku mateka y'u rwanda ndetse agakangurira abantu kugira umuco wo kwandika no gusoma yari afite impamyabumenyi y'ikirenga mu buvanganzo twakubwiye ko mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu yari amaze gutira ibitabo mirongo icyenda na bibiri mu isomero rikuru ry'igihugu byanatumye icyo gihe ahembwa nk'umuntu watiye ibitabo byinshi mu myaka itatu ryari rimaze nka yo nguko rero bimwe mu byaranze kwigendera ko twizera ko imana imwakira mu iruhuko ridashira kandi tunamwigiraho byinshi kugira ngo natwe igihe dusaba tutakiri ku isi abazagira ibyo batuvuga kandi ibyo bazatuvuga bizaba ari byiza ntibizaba ari bibi kagushimira cyane kuba udahwema gukurikira ibiganiro bya isanzure TV amakuru atandukanye tukugeza aho abari kugenda avugwa mu gihugu ndetse no hanze yacyo aho tugenda tugukusanyiriza byinshi ubikeneye kumenya mbere yuko undi wese abimenya ariko ibyo byose icyo usabwa ni ukubanza gukanda sabusurayibe kugira ngo igihe cyose dushyizeho inkuru ujye ubasha guhita uyibona byihuse kandi kugeraho mbere yuko undi wese ayibona reka ngo ushimire cyane kandi mwifurize kugira ibihe byiza amahoro imigisha gukora cyane ndetse no guharanira kuba ari aribyo bibaranga mukomeze kugira ibihe byiza nicyo mbifuriza mwese mwese aho muri hirya no hino ku isi mu majyaruguru mu majyepfo mu burasirazuba no mu burengero bwayo mwese mukomeze kugira ibihe byiza mukora ikisanzure TV umunsi mwiza ndetse mukomeze kugira ibihe byiza cyawo